simbasha gukora urugendo rurerure ngo ngende kuko yandashye mu mugongo mpita numva naniwe. Ikindi nacyo urumva ibijyanye n'ubwiherero bw'umusarane simbasha kumenya niba ngiye kuri toyireti, ntabwo mbimenya, nambara papegisi mu buryo bwo kwirinda. Kuba ndi umusore ufite imyaka 24 nkaba ngenda nambaye papegisi, umva ko ari ibintu bigoye rwose, ndenganurwa nanjye mbashe kubona ubutabera bubereye. Nibikora Imana James wo mu murenge wa Ruheru mu karere ka Nyaruguru uvuga ko mu mwaka wa 2019 ubwo yarashwe n'abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB ubwo yari mu murima w'icyayi akarasirwamo nabo bakozi ubundi bakorera muri parike ya Nyungwe. Nari ndi mu rugo bisanzwe ndangije mpura n'abakozi ba RDB duhura mu cyayi cya koperative dukoreramo imirimo isanzwe, barangije baramuhotera barandasa. Uby'ukuri bandashe 2019 bamaze kundasa nagiye mu bitaro i Kanombe ndetse na sehashika. Imana kuva kwa muganga nakomeje gukurikirana ikibazo cyanjye, turaburana mburanira ikibeho ndatsinda, maze gutsinda barajurira noneho rero tujye Nyamagabe. Tugeze Nyamagabe n'ubundi twaraburanye ndatsinda. Imara gutsinda rero naje kugira ikibazo nyuma kuko banteye ubumuga bakambutsa ubuzima bw'amahirwe yanjye yo kwiga, nashatse ko bampa impozamarira bakampindishyi yafasha muri ubu buzima. Twavuganye n'umwunganizi we mu mategeko atubwira ko impamvu kugeza ubu ntandishyi barahabwa ari uko urubanza rwazo rutaraburanwa n'ubwo uwamurashe w'urukiko rwamaze kumuhamya icyaha, ariko ngo bahisemo kujurira urwo rubanza mbere yo kuregera indishyi kuko batari banyuzwe n'imyanzuro y'urukiko n'ubu rubanza rukaba rukirimo. Urubanza avuga ari urubanza rw'inshinjabyaha bwari abantu babiri, umwe aba umwere undi urukiko rumuhamya icyaha, se rutanga ikirego gishingiye gusaba indishyi zikomoka ku icyo cyaha nyine. Twabanaga na RDB ko byaje kurangira twazaniye Nyamagabe umucamanza mu bushishozi bwe abona yuko ikosa ritari kuri RDB ahubwo ikosa riri kuri uwo wamurashe. Niho twebwe rero nk'abanyamategeko ntabwo twabibonaga, bavuga ko urubanza tujurira mu rukiko rukuru urugereko rwa Nyanza. Ubu dufite inama nego y'urubanza ku itariki 23 z'ukwezi, bivuze ngo rero urubanza ruracyari mu nkiko. Ko dusaba n'uko urukiko rwategeka RDB nk'umukoresha w'umukozi urukiko rwahamije icyaha ko yakwiye kuba yishyura imisi zikomoka ku cyaha. Imyaka ibaye hafi n'izimanza ziburanwa. Bikora Imana James wagizweho ingaruka n'icyo cyaha bavuga ko akomeje gukomererwa n'ubuzima kuko iryo sasu yarashwe mu rukenyerero rigahinguka mu nda ryamusigiye ubumuga butuma ubuzima bukomeza kumukomerera. Urumva simbasha gukora urugendo rurerure ngo ngende kuko yandashye mu mugongo mpita numva naniwe. Ikindi nacyo urumva ibijyanye n'ubwiherero bw'umusarane simbasha kumenya niba ngiye kuri toyireti, ntabwo mbimenya, nambara papegisi mu buryo bwo kwirinda. Ubwo urumva rero izo ngaruka ko kandi urabona ko nyiri mutoya, urumva ko nimara kugera hejuru nkagera mu myaka 30 nabyo bizaba ibindi. Tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruheru Bwana Kayiranga Jean Bosco yatubwiye ko nk'ubuyobozi ubundi bari biteguye gufasha uyu mwana bizwi ko akomoka mu muryango utishoboye, ndetse ngo hakaba hari n'intambwe yari yatewe nyir'ubwitaka bari bubigendamo gahoro. Mu by'ukuri uriya muryango koko nk'uko yabikubwiye n'ubundi muryango we ntabwo yifashishe kandi afite ikibazo cyumvikana. Rero icyo dukora nk'ubuyobozi rero we nibyo navugaga, urumva yataye amashuri, rero icyo tugomba kumufasha jyewe numvaga ko ubufasha bwa mbere ari ukumufasha akabanza akavuzwa, ubufasha bwa kabiri numvaga amaze koroherwa yumva ameze neza yasubira mu ishuri. Ubwo ntiyagarutse wenda yagiye muri ibyo by'imanza yibagirwa kugaruka, ariko ku murenge ho ubufasha rwose burahari. Bikora Imana James uvuga ko yari ageze mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye, nyuma yo kuraswa byahise bimuviramo guhagarika ishuri ndetse n'ubuzima ngo bukaba bumugoye kuko ubu nta kintu kibasha gukora. Bituma asaba ko na mbere y'uko imanza aregeramo indishyi zarangira n'ubuyobozi bukwiye kureba icyo bwaba bumufashije. Hirwa Benjamin, TV1 ku Ruheru mu karere ka Nyaruguru.